Iyi ni True Company Limited, igisubizo cy'ibibazo byawe. Waba ukeneye kugura inzu, ikibanza, imodoka, ibikoresho byo mu rugo, ibishya n'ibya occasion, cyangwa se waba ukeneye kugurisha ikibanza, imodoka, ibikoresho byo mu rugo, True Company Limited turahabaye kandi duhari ku bwanyu. Dukorera Kimisagara ku munara Nasiyonari. Mbese uramutse uvuye Nyabugogo, watega moto ikuzamura Nasiyonari, ikakuzamura ikakugeza ku gahanda ka jya ku Nkuru Nziza, ubundi ukareba mu kuboko kw'ibumoso ukabona icyapa kinini cyanditseho True Company Limited, ubundi tukagufasha. Ku bindi bisobanuro, True Company Limited waduhamagara kuri nimero zikurikira, arizo 0781217962, cyangwa se 0727445140. True Company Limited, igisubizo cyawe kirahari. Ndashaka amafaranga yanjye. Bose nta mafaranga mfite. Akwishe rero. Louisa. Mbega izuba, mbega izuba! Ariko kano gasozi ni akagambye rero, umva. Yego sha. Ubu rwose Samuji nagenzaga nkakamiriyeho kuki wagiye gutura ahantu kure koko? Ubu warareba ukuntu nzaza kukwishyuza, ndinde gufata urugendo nze nje kukwishyuza koko? Kuva mu gitondo naje ngiye ndimo nza nkureba nakubuze. Ubu ndi hafi y'iwanyu. Ubu ndi hafi y'iwanyu, niho ngeze rwose. Ubu ngubu ndimo ndaza, urebye nta na metero 10 zisigayemo. Gusa ikintu nshaka ngiye rwose, urumva, ugerageze amafaranga yanjye usanga washyize ku meza, kuko ntabwo nshaka kugenda nimpagera ndi kwirirwa n'ikintu ngutegereje, ntegereje ko uri buze. Kandi ugomba gushyiraho na mani, wanze urebe urugendo ufashe mva i Kigali ndimo ndaza nza kukureba hano iwanyu, twayabonye kujya mu ijuru we. Reka nze, reka nze. Abavubuka ennaku zino effujjo, amalala, enjaga, ebikoola, eddalu. You dey smoke Igbo. Ibiha byose byo kugenda ucoco bucika ucika, hagara aho ngaho, ngwino hano. Ubwo nta soni rwose, urimo uraza umereza mwiriwe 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 yigize. Ngiye nkubwire ngo nje kukureba, nje kukwishyuza, ufashe ibikapu utangiye kwitwa ngo ushaka kuncika. Jesus is Lord. Bose ntabwo nari kugucika. Ngaho gira vuba, gira vuba rwose n'amafaranga yanjye nsubire iwacu, kuko nje kukureba. Nari ngiye guhaha. Gira mpereza amafaranga yanjye, mpereza amafaranga yanjye. Jye navuye hari iwacu nje kukureba, ntabwo nasubira aho ngaho. Gira vuba, gira vuba bro. Twe tuba twarubatse amazu, tuvunika, tugatunda umucanga, tugahemba abakozi bacu, warangiza ugashaka kuba mu nzu ku buntu. Gira vuba. Amafaranga ntayo mfite. Ariko si ubwo urimo urambwira ngo ndayafite? Nawe ushyire mu cyimbo cyanjye, ureba ahantu nturutse hose ngenda n'amaguru nje kukureba wowe. None ndahageze utangire umbwira ngo nta mafaranga wari ufite, ahubwo wari utangiye gufata ibikapu biheka ugenda. Ubu se ubundi wari uzi ko tutazahura? Izi n'ibindi ngiye kukubwira ijambo rya nyuma rirengeje andi magambo abiri. Ndashaka amafaranga yanjye. Bose, nta mafaranga mfite. Kwishe rero.